So uyu munsi baduha impano zabo bari bafite talent show n'ubundi bakoraga ku munsi wo kwa gatatu iki cyumweru. Yes, ariko uyu munsi twaganiriye bari hano live muri studio twatunga microphone zacu za Friday show. Reka tubumve tugaruke mu kanya gatoya cyane twakira uwitwa Papa cyangwa no arabahahiye kabisa. Okay, nguwo rero ngabo abanyeshuri bo muri group eskwa Nyakarenzo. Okay, rero mwe nirwa Patrick Tusenge usanzwe ku buhanzi banyita Patrick nyawe gorera mu itsinda Akiband. Itsinda ryange ryitwa Akiband. Ni nde muvugizi? Ntabwo muri amutora. Okay. Hanyuma mufite ibihangano bingana gute? Ibihangano turabifite byinshi. Ikibazo cyaje cyaho ni ikibazo cy'ubushobozi. Kujya be byakorwa bijye hanze bimenyekane. Ubwo dusuraga yarabibonye. Tukatwa tujano nyine. Mujicho mudufasha buvuganizi by'umwihariko mu karere kacu muri Kinyaga abantu babo n'umukomoza kuneza abantu gutunga umuntu ni igihe kireke kitari gitoya kandi kiba kirimo investment for long time. Sishimye ubona hanyuma se umukora umuziki mugamije kimora abanyeshuri mutwibutse kwanza kigo mwiga. Yeah, twiga Nyakarenzo ku group skore Nyakarenzo dukora muzike kugira ngo tugire ahantu tugeza ikigo cyacu wenda tugikorere ubuvugizi abana barimo bakira impano babafashe hanyuma no kugira ngo wenda muri societe yose igire message tutuyihereze tuyigenera. Ubundi se uyu munsi mwasoje amasomo sinzi niba muri mu byiciro bindi byagumye mu kigo mwabitsinze? Yego, twabitsinze cyane. Nanone urabizi yuko ni umunsi twafunzeho bamwe bafashe indangamanota kandi ndizera ndashidikanya yuko bitewe na result twagiye tubona muri examen twabitsinze rwose nta kibazo. Ereko yawe byagenze gute? Ngende wa kabiri muri class nigamo wa gatandatu hege ndi wa kabiri mfite amanota 85. Mu banyeshuri just nkuko bivuze twiga mu ishuri rimwe. Ngiye gutya yiti nk'umuvugizi w'itsinda nkoreramo ndi umunyeshuri wa gatanu mu ishuri amanota 60. Nanjye niga LFK ndakeka ntajya hasi y'abantu batanu. Hanyuma muduha kapera kugira ngo twumve niba nyine mu akaririmbo gato cyane gato. My favorite girl, you are so in my mind, I risk your love until where you come. My favorite girl, yeah, my favorite girl. Yes, no kunguko. South Soul. Akandi gato twumve. I think that you believe me, well I don't know how you love me. I have a dream for this you again, yeah. I want to marry with you forever, yeah. From jungle hood up to Odu Madale. Gutyo n'ibindi bizagenda bizi. Okay, reka niki mwasaba abakunzi ba Friday show, abakunzi b'umuziki, abakunzi b'impano zikizamuka. Abakunzi rwasaba ba Friday show ni ukwitinyuka ndetse abafite impano tukabahumuriza tukabumvisha. Yereho kwanza kugira gutinyura abantu bagukurikiye ahubwo batinyuke bagufashe. Nkanjye ku giti cyanjye ni ukwitinyuka, urabona yuko nyine naritinyutse kuba narafashe icyemezo cyo kuza muri muzika. Nuko nari nzi yuko neza muzika atari ibintu binjemo, ahubwo ari impano ishobora kongeza kuri byinshi ndetse ikanahindura byinshi muri sosiyete. Urakoze cyane. Rya itsinda ryitwa Akibanz. Ribarizwa G.S.NYAKARENZO, akarere Rusizi, igihugu n'u Rwanda, umugabo ni muri Afurika, twese dutuye ku isi. Murakoze cyane. Mwanyegere kubera ko ndi umuhungu muri abakobwa ni mushaka kunyegera. Sicara n'umuhungu mu ishuri. Yego. Ntabwo ujya umwegera? Cyamwegera. Nitwa Niyonsenga Dorcas. Ayo banze yo ku buhanzi n'ubundi nayo ngayo ntagahinduka. Niyonsenga Dorcas. Oya, njye nitwa Mukankusi Risi. Mukankusi Risi. Risi. Okay. Muraririmba mukora imivugo mufitiye impano? Turaririmba. Okay. Twagiye nk'itsinda. Ni itsinda cyangwa urese akora ku giti cye? Itsinda. Twagiye nk'itsinda. Uru Rwanda narazwe na Gihanga, we wahanze u Rwanda rwa Gasabo. Umuco dusangiye ukaturanga, uru rurimi rwa
cyacu rukaduhuza ubu twese turi bene kanyarwanda reka ndangurure ndirimba nti Unyarwanda urampera kubanda umunyarwanda Unyarwanda urampera ururimi nirwo ruduhuza Unyarwanda urampera Rwanda uri kirezi mahanga Turanga twasigiwe n'abakurambere ubumwe nabwo bukaduhuza Okay ndirimbo yitwa Itsinda ryacu ndushyire hamwe Niko mwitwa cyangwa murihimbiya Oya naga turihimbiye hano Yitwa gute Turishye dushyire hamwe Okay, mwiryo musaba abakoze abakurikiye Friday show abakunzi bari agiye rusiza abantu bashaka kuzamura impano bari hirya no hino mu gihugu. Ese byabaye confirmed papa cyangwa zajya mu muhere yepfo mugaranga. Kuri aho ndi wa mbere. Kwa Faust. Intego zabo. Davani byapfuye. Kandi rigaye abantu bashaka kubafasha mu kinyarwanda. Yarafatiye. Yagiye kudufata profita. Yarafatiye. Asanga ntago aritegura neza. Kwabasaba kubikora babikunze kandi ikindi natwe tukabikora tubikunze. Bazabona nyine hari icyo rwagera bakabikora babikonze bakadufasha Okay ufite icyizere ko ndurangiza kwiga uzakomeza ubuhanzi mwembi mwitsinda Yego Muzakoresha nire kugira ngo muzabifatikanye n'ishuri ntihagire ikibangamira ikindi Tuzashaka nyine amafaranga hari ushobora kurangiza Sayakura he uri umunyeshuri Maze kurangiza nk'ishuri hari urakazi tuzihangira umurimo kandi urimo guhanzi tubukomeza Umutegenya gusohora mukiri ku ishuri tubonye amafaranga twasohora twayisohora yego reka tubashimire ku mwanya muhaye ikiganiro Friday show murakoze cyane amanota yanyu nanibagiwe wabonye angahe amanota nabonye nabonye 68 wakangahe mu ishuri ndi wa karindwi wowe ndi wa cyenda ufite 57 mugenzi wajya gushuka akakurusha oya Nzaririmba inezu wa mwama tugirira kuko imirimo akora iratangaje yaturinze gukurikira umwanzi satani ahubwo atuyobora mu nzira yiwe Okay hanyuma izi ndirimbo ukora ni wowe uziyandikira cyangwa hari abandi bagufasha ndirimbo ndaziyandikira ufitiye intego mu muziki wawe Ntego mfite nuko wenda natera imbere indirimbo zanjye zikajya zamumara hose nyine bakajya bazicuranga ahantu hose Hari ziri muri studio cyangwa ziracyari mu makaye Inyinshi ziri muri studio imwe muri izo izobashije gukina n'indirimbo yitwa Bene Data kwizera kwacu Izi ndirimbo ziri kuri YouTube zirahari Gira icyo usaba abanyamakuru ubwo nanjye ndimo n'abakunzi ba radio rusizi ku bihangano byawe bajye bagufasha cyo nabasaba ni uko wenda nyine nk'umuntu uzanye igihangano cyiwe abashaka wenda kwamamara agashyika aho yifuza ni uko nyine mwajya mudufasha mukaduteza imbere nyine abakunzi b'umuziki nabo bagomba nyine kujya biyumvamo umuziki bakumva ko muri bo hari byinshi nyine bigomba kuba byakemuka mu bitekerezo byabo kandi umuntu ashobora kuba afite nk'ikibazo muri we ariko yakumva ku ndirimbo wenda igahita ibimukuramo studio wazikoreyemo ni he ni hano muri Kamembe ubushobozi bwa bagenzi bose bari gutaka ubukene wababwiye ibanga ry'ukuntu ubona amafaranga yo kujya muri studio cyangwa nuko ari za gospel baragufasha oya buriya kintu wagishatse nta kuntu wakibura ufite umuterankunga wawe nta kuntu wabura ufite management
ndamufite njyewe. Ndagufasha. Ni umuntu bamwita Ja. Ja. Ja ninde ni papa wawe ni musaza wawe. Ya n'umuntu nyine wamfashije muri uyu muziki akaba yazi insohorera. Ariko na papa nyine wabifitemo uruhare aradufashe. Urakoze cyane. Ziri kuri YouTube? Yes, irahari wandika Ingabire Honorine uzisangaho n'indirimbo eshatu. Yego. Urakoze cyane. Ubwo bajye kuri Ingabire Honorine bakore subscribe, share na comment. Sibyo? Izina yanjye busanzwe ni Mukesha Imana Fabrice ayuhanze ni Fandrodi. Kora hip hop. Kora hip hop. Amwitabi. Aho ya ntago ntago umunyeshuri amwe itabi ntago bari byiza. Eh. Kuko abantu bakora hip hop bashinje itabi. Njyaho nize bo z'abataramu tipe ashobora kubacoma. Eh? Mbo nuko hari ibyo abantu bisizemo ariko burya kugira ngo ushobore hip hop ntago ari uko umwe itabi. Hari n'igiye n'ijwi ryawe rigufasha bidasabye ibyo by'ibitabi. Okay. Na umwe kubwira kura gukora hip hop ngo buriya ngo niga ibintu nk'ibyo ngiye. Mbo kunyita niga ntago byabura. Kuko ndi umuraperi ariko ibyo by'ibitabi byohe ndatekereza ko ari ntawe. Wewe duha kapera twumve. Ungarutse ndi fantarika mbahe mpite nterera ku musozo abana bose bagatemba ku rugendo sinywa byeri epo mbyereka ababyeri ubyeri rukosa n'ifaranga turushinge tuba ukeza ngozo kwa mugike nta faranga ku ntigewe ho ntacyo byamara yihera abo bana bataramenye iyo biva n'iyo bigana naho fanda wihiya rahazi nibyo. Ewana kabisa banza ikigo cyose warakirangije. Ni so umuntu wakoze top 10 y'abahanzi yari wabaza nk'umwanya wa kangahe? Ari yabakoze top 10 mbo kubera yuko buryo umuntu ari jya areba ku giti kiwe cyane ntarebe ku bikorwa abandi bahanganye bafite cyane. Njyewe numva naza ku mwanya wa mbere ariko buriyo nabajije bagenzi banjye ntago ariho bashyira nabo bariyumva. Yakoze nibyo. Amazina witwa? Amazina asanzwe nirwa Mukesha Imana Fabrice. Ayubuhanzi? Ayubuhanzi ni Fandredi. Fanda ready. Okay, ushatse kuvuga inkuba yihuse. Eh. Okay, bo, ntabwo ndi inkuba ariko rurimi mfite rugereranywa n'inkuba. Eh. Yeah, hanyuma tugaruke ku muziki wawe. Wowe bimeze gute n'iki kibura kugira ngo bimenyekane cyane? Bo, muziki wanjye kibura ni cya kindi kiri no muri bagenzi banjye ni ubushobozi. Ubushobozi nicyo kikiri ikibazo kuri twebwe. Ariko uko bizagenda biza gake gake tuzagenda tubyuzuza tubikore ubushobozi buboneke. Ubu ngubu ndi kwiga ndi mu mwaka wa gatanu w'indimi zivugwa n'ubuvanganzo. Yego. Hanyuma umuntu yakwibaza ikigo kibafasha gute wenda nk'abahanzi bushize turi kumwe nabonaga mufite igikorwa cyiza cyo kumugaragaza impano zitandukanye. Nibyo gusa cyangwa hari n'ikindi bafasha abantu bafite impano? Bo bafashamo ibintu byinshi nk'aba gospels babafasha binyuze mu makorali. Abahanzi baririmba nk'ariko nyine by'ama hip hop bakadufasha baduhaye talent show. Ariko nanone nk'ubuyobozi bw'ikigo bwabo twumva n'abandi baba bafitemo inkunga bateramo tukabasaba ko ari igikorwa cyaba kiba kenshi kugira ngo bitinyure n'abakiri hasi bafite izo mpano ariko batarumva neza ko bazigaragaza. Icyo wasaba umukunzi wa Friday show, umukunzi w'impano muri rusange? Bakunzi b'impano icyo nabasaba nuko bajya bafasha, dusanzwe barafasha nibyo, ariko akenshi na kenshi bareba mu buzima bwo hanze, bareba cyane ba bantu bafite icyo baheraho. Ngirewe nabasaba no gusubira mu bigo by'amashuri bakareba impano zirimo bakazizamura, ubwo bumenyi bakabugaragaza ko buhari ntibibande hanze gusa.